yakoze nk'uko mwabibonye n'ubundi ubundi abaturage b'aka karere ka Gicumbi ubukungu bwabo bushingiye ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ariko cyane cyane bibanda ku buhinzi. Niyo mpamvu rero nk'uko mwabibonye aho muvuye hariya Manyagiro hari amaterasi y'indinganire mu rwego rwo kugira ngo umusaruro w'ubuhinzi wiyongere. Byabaye ngombwa ko hacibwa amaterasi y'indinganire mu rwego rwo kurwanya isuri, hafatwa neza ubutaka kugira ngo, kuko mbere barahingaga bahinga ubutaka bukagenda n'ifumbire bashyizemo ikagenda ikamanuka epfo, biba ngombwa ko hakorwa amaterasi y'indinganire mu rwego rwo kuharwanya isuri. Mbere hari hatuye abaturage mbere yuko haba amaterasi yarameze bite? Byari bimeze bite? Nta baturage bari bahatuye, n'ubundi yari imirima yari isanzwe ihingwa n'abaturage n'ubundi. Hanyuma hafatwa icyemezo yuko hakorwa amaterasi y'indinganire kugira ngo harusheho kubyazwa neza umusaruro. Amaze kingana gute hari amaterasi? Hariya ubundi hamaze ngira ngo haciwe amaterasi y'indinganire mu 2009 2010 nibwo hatangiye gucibwa amaterasi y'indinganire. Ariko kubera ko buri mwaka ubuso bwagendaga bwiyongera bwiyongera bwiyongera, ngira ngo na n'ubu haracyakorwa. Ariko uko bahakora niko bakomeza banahahinga bisanzwe. Twabonye ko ari ahantu hari ubutaka buhanamye imisozi miremire ugereranije mbere atarajya amaterasi n'ubu ngubu ahari. Waduhaye igishushanyo kigari uko bimeze ubu ngubu usa n'ugereranya ibyo bihe byombi. Mu kubigereranya n'ibyo navuze mu kanya, ubundi hariya ahantu murabona ukuntu hahanamye, n'ubundi harahingwaga bisanzwe, ariko kuhahinga ugasanga igihe imvura iguye ubutaka irabutembana ikabujyana epfo mu cyayi, n'imyaka bahinze ikayijyana epfo, bashyiramo ifumbire ifumbire ikagenda, ugasanga umusaruro ni mukeya. Nyuma rero aho hamaze gukorerwa amaterasi y'indinganire, ifumbire ijyamo ihamamo, n'imbuto bateye zikera neza, isuri ko isuri yarahagaze ubu ngubu, ku buryo umusaruro wikubye inshuro zirenga n'eshanu. Ni ukuvuga ngo hahingwa ibihe bwoko bw'ibihingwa. Niyo mpamvu rero muri aka karere ka Gicumbi by'umwihariko mu Manyagiro, muri uriya murenge wa Manyagiro, cyane cyane muri ariya materasi mwabonye, ubundi hahingwa ibishyimbo bya mushingiriro, hariko voribir, hahingwa ibirayi arish poteto cyangwa se pomme de terre, hahingwa ingano wheat cyangwa se blé. Muri rusange ibyo bihingwa nibyo bihingwa cyane cyane hariya hantu. Ni ibishyimbo bishingirirwa, ni ibirayi, ni ingano. Ikibazo kuri bano baturage bagiye bigaragara ko nubwo harimo amaterasi ariko harimo n'abagituyemo, murabateganyiriza iki? Nk'uko mwabibonye hari abantu batuyemo, ubona amaterasi akikije, ariko nk'uko gahunda ya Leta ibiteganya, iteganya ko abaturage bagomba gutura ku mudugudu, bagatura begeranye ku buryo ubutaka buhingwa bujya uruhande rumwe, noneho bukarushaho gukoreshwa neza. Niyo mpamvu rero nk'uko mwarimu hari hariya Manyagiro, burya harya hejuru yaho gato hejuru y'umuhanda hari ahantu hagenewe guturwa, ndetse n'ubu hari kubakwa amazu abaturage bagenda bubaka amazu yo guturamo mu rwego rwo gutura ku mudugudu. Ubwo rero n'abariya nabo bari muri gahunda yo gukangurirwa kuba bagenda bavamo bajya harya hejuru, hanyuma bakareka imirima ihingwa, n'ubundi izakomeza kuba ari iyabo, n'ubundi nibo bazagenda bakomeza kujya bahahinga ariko batagituyemo. Okay. Mukoze cyane. Namwe murakoze.